nturutse kubabara aba ni mu bandi yo mu rwego rwo hejuru kandi ajya kwiba yitwaje iki urukundo ahubwo ntago uriya ntuwere ntago uriya ntuwere twari nabonye vitasiyo cyangwa narabivumbye aha itonde mbese afite ubukwe vurema mu gihe gitoya cyane yego reka nusubize kandi mwifurize ibihe byiza kuko ikisimbiti vi ni izere yuko umeze neza ni yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza kandi iteka nkunda ndakubwira ngo muri iki gihe udakomeye cyangwa utameze neza mu buzima bwawe nicyo gihe ku muntu wemera imana cyo gukomera uzirikana ko niba ejo hashize byari byiza uyu munsi bikaba ari bibi ejo hazaza bizaba byiza kubera imana iyo mvuze ejo ntago mvuze ejo mu gitondo ni ejo h'imana siko bimeze pasitamu ejo buri muntu agira ejo haba ejo hashize cyangwa ejo hazaza wigeze kwigisha ikintu cyiza ushishikariza abantu cyangwa se ubwira abantu ko kurebera umuntu mu gihe hari igihe wibeshye si ibyo zigenda bugiye ku kantu hari igihe urebera umuntu mu gihe ugahita ufata umwanzuro yeee umuntu rero ntabwo agizwe n'igihe ntabwo agizwe n'igihe hari igihe rero umuntu none aha ngaha ashobora kuba ari mu gihe runaka akaba nawe acitse najya avuga ati byararangiye ariko igihe cyawe ntabwo ari kimwe n'ibihe ibihe byawe mu buzima bwawe n’ibigari birenze icyo ngicyo urimo nta kigeragezo kibaho kitarangira nk'uko nta bihe byiza cyane bibaho bitarangira bigenda bihindagurika nakiriye pasitamu tesi ni umwe mu batumirwa tugera ku isimbi tivi iyo unyagasaniye adahe umugisha tugahura nawe kenshi kandi ibyo tuganira ibyo avuga nkabona hari abo bifasha na n'ubwanyahumba biranyubatse niyo mpamvu nishimiye kongera kwakira ishimira n'imana itumye bikunda ikaze murakoze cyane sabe urasetse mpeta numva nakubwira ko wambaye neza usa na neza cyane pe icyubahiro ni icy'imana murakoze icyubahiro ni icy'imana n'umudozi

ntabwo bishoboka eeeeh babyumvise eeeeh ni uko ni nyirabyo ni uwo bireba ni uwo bireba reka dutangiza isengesho kugira ngo nyagasani ahabe aturinde kuba twavuga ibintu biterekeranye cyangwa se bifite aho bikomeretsa ahubwo aduhe kuvuga ibintu nibura bifite aho byubaka yego data izina rya isuku arisa turagushimiye cyubahiro n'icyawe ndacyakomeje kuvuga ko uri umubyeyi uzi kuzuza inshingano ze muri twe kandi mu bihe byose tunyuramo yaba ibyiza cyangwa ibibi twamenya amakuru ko bisoza harimo ishimwe ryawe duciye bugufi kugira ngo izina ryawe ryubahirwe muri iki kiganiro ntabwo tuzi umuntu mugiye kuganira binyuze muri twe ariko uko byagenda kose arahari turasabye kugira ngo imbaraga z'imana zibane natwe n'ubwenge bw'imana no gukomera kwawe n'ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe n'umuntu wese tugiye kuganira mu rya Yesu Kristo amen, amen. nuko mm. abantu sawa gwa yureka byo guteka eh hey, biraka barabimpa mm. Uh, ariko burasibibirira bibirira nca kwa mfite bibiri mu kwa karindwa ukumva ari bikeze ko numva zo bivuga nka hari biki oya hey. nange ukubwira nyine nange ngo ni nka kimwe mm. ariko nsanza n'ibibiri nibibiri niyo cyaba kimwe sabin n'uko umuntu yakugirira icyizere akavuga ngo utekere mu bukwe bw'umwana wanjye cyangwa bwa muri umuronje cyangwa bw'inshuti yanjye akwiriye rwose kubishimirwa cyane barabimba aba bukingi se umuntu ukeneye kubatekera bahamagara iyihe nomero zeru karindwi urebye kuvuga indi uretse zeru karindwi umunani umunani mirongo itatu na rimwe mirongo inani na gatandatu mirongo inani n'umunani wandika mesaje cyane kuruta guhamagara ngeyo mesaje iyo nyibonye ndakwihamagarira kuko nanjye nkeneye akazi abantu bakeneye gutekesha mu birori bitandukanye cyangwa se mu rugo mwifitiye agapaki gatoya basita muteserazi akabatekera anabaririmbira cyangwa mukanasenga urumva ukuntu bita biryoha cyane rwose ngiye nkunda abantu nyanekera mujye mutanga komenti murya turi kuganira neza biryoshye bimeze neza rwose twakundanye uritekera tujye mu gikoni cyangwa ufite abakozi babikora byose ndabikora mfite ukuntu ntihesa be ni gake cyane ni gake cyane ushobora kugabura ibiryo ntatetseho no mu rugo na hehe mburiya n'abakiriya bazakubahira icyo si n'ibyo ntangenda bikubahira uba nyine uzana ukabijyamo bijyamo pe bijyamo hano agasanga none ubundi gusa nabyo akumirwa akumirwa cyane hari uhaje arambwira ngo cyo kora umuhaye isomo rikomeye arambwira ngo ni ibi bintu mbitangira hari umuntu wambwiraga ko umutima nk'ayaguma n'umusitari kuko avuga ngo igikoni ngo urateka umuki uyu nta kintu kirimo gifuza nta kintu ufite ubwira abanyarwanda uyu musitari waburya wabumira wabusasira umwana wabushyira ku meza wabwambara mutara ukuntu umuntu apfira ibyo bintu bibaho ariko reka mbwirwaruhame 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 umwenda nkuyu udafite bibiri nawuvanamo nkabanza nkajya gukorera bibiri nkaza kuwambara afite bya bibiri ibyo gupfira ifiyeri kwa muto ntabwo biriho reka reka ubu si ingebi narakuze mpamvu agupfira ifiyeri ari ubusirimu aya nkagurira ita mubwiye ngo wambaye neza ni niko hanze hakonje wenda ugasanga urashyushye umerewe nabi ariko ukavuguta ishaha ntabwo bikuramo tuzabere ka mubwiye ntabwo ibintu bita gupfira ifiyeri ariko reka mubwiye naje gusanga biterwa nibihe abantu bashobora kudushyiramo natwe tukishyiramo ugasanga uravuze uti nkubu se simfite amafaranga yo kugura fiweli ngo nze mu mujyi mfite bitanu kandi nibyo birangira mujyi bikangaruka esanse byibuze na mfite icumi narangiza nkavuga ngo byanga bikunda ngiye kugoragoza ngo mfirifiyeli nakwambara imyenda ijya kuri moto hajya mu mujyi nkongera nkagaruka ngo nibambona ngo niba numva abantu kubera ko baratwubashye badukomera amashyi sibyo batugira abakomeye kuko umuntu agirwa abakomeye ukomeye n'abandi bantu bagukomera amashyi bakugira ukomeye bakwita izina nawe uraryenjoyinga koko usanga uri uwo muntu noneho hari igihe ugeramo ugasanga zina ibihe urimo byarifashe rirabipfundikira rirabikandagira mu ugasanga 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 ikintu ukora ni ikirero inyuguti yitwa ba baravuga ngo iki ba ni inyuguti mbi y'umwanzi w'ubuzima bwawe baravuga ngo iki baranseka baraseka baranye ba bandi uzi ko mbere yo kuvuga ba ugomba kubanza ukavuga ngo ngewe niba nabashe kubyakira n'abandi bazabyakira noneho iyo nyuguti rero ituma turya iyo tutagakwiriye kurya ituma tujya mu madeni baravuga ngo iki ni intatwerera sabin wangurije mirongo itanu kugira ngo ntwerere baravuga ngo iki ni intagayo muto wangurije icumi bande se iyo nyuguti rero ituma utaba wowe buriya baragira ngo iki utagomba gutakaza nivuga ngo nimuhemukira baravuga ngo iki iyo rero ntako kutayitakaza ariko ujye wiga gusa n'ibihe urimo niba ibintu byanze menya ko byanze ubyakira ariko uvuge ngo ejo bishobora gukunda vuvuza akantu ko gutwereranya ko iwawe mufite ubukwe sabin ahabwo ntagura ntwere ntagura ntwere ngo twiharirage abonye vitasiyo cyangwa narabivumbye aha itonde mutesa afite ubukwe vurema mu gihe gitoya cyane ku bantu bifuza kumusapotinga kumushyigikira kugira ngo ibirori bizagende neza waratangiye kuvuga ati se arashinge we bigenze gutoya arashingiye afite umukobwa witwa kwin ugiye gukora ubukwe iyo nimero yatanze ijyanye no kuba wakora serivisi zo guteka cyangwa gutekerwa ushobora no kuyicaho ukamuvugisha ndaza kwiyandika ku kiganiro ntawamenya dushobora kuhakura ikese ya fanta dushobora kuhakura igitoki sibyo buriya se birashoboka hari ubwo wagize ubi intuma ntabwo ngo utumye pe nuko rero ibisigaye ariko atubiharira imana ku kwezi ariko kwa mbere ni uko ibirori nubwo kwajemo n'ibyago n'amakuru biragendana ariko kuwa mbere n'ukuri uri kuwa gatandatu nzafata lisansi muri teoroji kuwa gatandatu ejo bundi umuriro wari ugiye gatoya ariko ahantu turi ni mu ijoro ntabwo byakwanga burundu ahubwo ntabwo n'umva impamvu pe na akazi ngo tumufotore isimba ipi cazi mwebwe niba mukeneye kuduha akazi mwaduhamagara kuri zeru karindwi iminani ibiri gatatu gatanu icumi mirongo itatu na rimwe kwini ntiya duhaya kazi mutesi ntiya duhaya kazi oya ba bara, sabe barabimutwerereye eh? hmm? barabimutwerereye eh, um, kuki twebwe tutari kubitwerereye no, umukwe wanjye umukwe wanjye umushuti um. mm. um, we bakorana yamutwerereye umufotogarafi um, uzakora ibyo bino mu bukwe mm. eh, bumva rero kuki se mutatu ubwiye ngo natwe tujye kuri risiti y'abantu batwerera ariko sabe no, tugatwe tuke sabe bafite pasiteri senze basezerane ibyo bintu uri kwivugisha ndavana inkwera ntunyijyanye kurya ni ukwishyura nanjye ejo uzakingira nanjye untumire si byo nzakingira bitari bibiri na mirongo itatu na gatanu ntese nzaba bukwe nzaba ntuma wenda nzaba ntuma dabine niba ndahendutse hari ikibazo se ntacyo nzaba nishyuza ntaniki nzaba nicuze reka twigire mu kiganiro mwabyumvise nk'uko abyaramye n'uko hagati atunda batumiye bazaze dusangire ni hehe aryubwo ibirori bizabera hera ni mu ibanga rikomeze umuntu aze guca mu gikari ushaka ko tuzafatanya ibirori bya lisansi ya pasiteri mutesi ya teoroji ndayishimira imana n'amasomo y'amvu nyine nayize mu gifaransa ibitabo byose nabisomye mu gisaganyambu na bya n'acanza ariko imana iramfasha nabitangiye mbere ya kovide ariko ndashimira imana ko ibikoze neza hanyuma wumva ashaka ko dusangira tugafatanya rwose ku wa gatandatu ntanyandikire mu gikari murangira tuzaba turi kunezerwa ibisigaye nyagasandatu hano umugisha yitwa pasitamu Mutesi tugiye kuganira hari ijambo nahereyeho mvuga ntinigeze kuri kumvana uvuga ko hari igihe abantu bibeshya ku muntu bakamurebera mu bihe mu bihe Mutesi arimo hari ibyo abantu baba bazi hari n'ibyo batazi hari ibyo ngewe we menya hari n'ibyo abandi batamenya hari n'ibyo umenya ku bwawe ntugire umuntu ubisharinga rero hari n'ibyo isi imenya igahita bigufatiramo umwanzuro ikumva yuko byarangiye hari n'igihe umuntu akubona ufite ubushobozi akavuga ati byararangiye barakize byararangiye ariko ntabwo byarangiye barakennye byararangiye ntazashaka byararangiye ntazabona akazi byararangiye n'ibindi bitandukanye isi itugenera ariko nk'umushumba ushobora kugira ikintu bitubwiraho tukamenya ko dukwiye kubanira abandi muri iyi si urakoze cyane sabe iyo dusomye ijambo ry'imana dusanga mu mu igice cya gatatu haranditse ngo imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo uravuze uti nk'umushumba ubwo nyine ngiye kuvuga nk'umushumba rimwe na rimwe hari ubwo satani atwibagiza ko ibihye imana ariyo yabiremye byombi niba yarageneye ikintu cyose igihe cyacyo iyo dusomye dusanga ngo hari igihe cyo kubiba n'igihe cyo gusarura igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga igihe cyo guseka n'igihe cyo kurira igihe cy'amahoro n'igihe cy'intambara ngo igihe cyo kuboroga ngo n'igihe cy'ibirori ibyo bintu byose haranditse ngo imana igenera ikintu cyose igihe cyayo nk'ubu hano hari kugwa imvura ariko hari ahari kuva izuba noneho rero iyo utarasobanukirwa ko igisobanuro cy'ubuzima ari uruhererekane rw'ibihe byiza nibibi ni bwo bimwe na bimwe bishobora kukugeraho bikakwica noneho hari ukuntu umuntu ahura n'igihe kibi agahita agira ngo asinyanye kontwari nacyo bya burundu bya burundu agahita avuga ngo birarangiye ntibizakunda sinzabyara sinzabaho sinzashaka neza ukagira ngo hari urwandiko asinyanye n'ibihe bibi ariko kuko atasomye ijambo ry'imana nyabunege nyarukira mu gitabo cy'umubwiriza umugabo twese twireferaho mu bwenge witwa salomo buhawe n'imana niwe wanditse icyo gitabo ngo imana yageneye ikintu cyose igihe cyacyo ibi bintu byose mu bifite igihe noneho iyo umaze gutekereza ko bitazarangira ngo ndi kuvugana n'umuntu wamaze kwishyira mu gatebo kuko ibihe bye bitazahinduka noneho satani akudeporoyingaho abantu baza kugutsindagira bakakwicira muri bya bintu abakuvugiramo abaguseberezamo abakwandagarizamo abaguhimbiramo amazina abagucurwaho ababa bakubonye bananiwe nyine bakabona uko bakubita bagakubita bagakubita kubera ko buriya intambara ikomeye ibera mu bitekerezo kubera ko ibitekerezo byawe warangije gushyiramo ko bitazarangira noneho bikubitanye na bya bintu byose bakuzaniye bibaye nk'agatogo bikwiciye hariya ariko sabin iyo wamaze gusobanukirwa ko ikintu cyose kigira igihe cyacyo ntago wicirwa mu gihe kuko uba uteganya ko hari ibindi bihe bizaza ni ukuvuga ngo rero igihe cyose uri umuntu uri kuri iyi si ndakwingenzi menya ko tubaho mu buzima bw'ibihe ntabwo tuba mu gihe niyo mpamvu buriya kurebera umuntu mu gihe kimwe nurebera umuntu mu gihe kimwe bizarangira utakaje umunyembaraga umwita umunyantege nke cyangwa birangire wizeye umujura umwita inyangamugayo buriya ibihe nibyo bigenda bidusobanurira umuntu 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 ugasanga umuntu aricaye ni ukuri kose ngewe ziriya nzoga birirwa abanywa basinze na hari amahoteli bajya kuraramo nge sinararamo nta n'umugore ujye umvugisha ari kubivugira mu gihe cy'ubukene atakigira ipantaro yo kwambara umugore kuvugisha se wamugana gushaka w'iki ku ijambo ry’Imana avuga ko kwifuza ko umugore kuzaherera ku mugabo sibyo arakuvugisha ntacyo umuha arakuvugisha se ubundi we wamuvugishije urumva reka rero igihe kindi kizaza kubita hariya abona amafaranga abona ubuzima bwiza abona iki abona ayo urumva umuntu yabuze nayishyura ijerekani y'amazi mirongo itanu igiceri cya mirongo itanu uwo muntu arabona inzoga igura icya tanu na bibiri na bitanu nangahe mukabare isi arajyana hirya reka rero ibihe bizamuha amafaranga uzamusanga amafaranga atangira gutekereza ko ibyo yondi banywa yabinywa amaso agatangira kumwerekeza ku mugore mwiza kubera iki n'agakiza akaba yakavamo kandi yakarimo afite ububasha n'ubushobozi noneho bwo kumwiha tandukanya kuba uri mu bihe bitakwemerera gukora ku kintu ubu no kuba utakora cya kintu uzamenye neza ko utaba umujura igihe uzabaho amafaranga ari ufite n'ubushobozi bwo kuyiba ntuyime uzamenye neza ko utakora bya bintu byose bituma ucira abantu imanza igihe uzaba mu bihe bikwemerera gukora bya bintu ariko ntubikore urumva hari akantu uvuze mu itarumva nakakubazaho cyangwa amafaranga ngo ahindurire umuntu ariko ntunigeze kumva avuga ngo ngo amafaranga atuma umenya umuntu wa nyawe byose nshobora kutagira na kimwe nemera ahubwo nkakomeza ku kintu bita igihe kuko dufite benshi babonye amafaranga ntibahinduka dufite noneho n'abantu batanayafite kandi usanga byibuze barutwa no kuba banibera abantu bazima bakava mu byo barimo gusa ariko none hari utuntu njyaneba ugasanga umuntu afite amasengesho yo kurira mbe mwami ni ryari ngo igihe uzagarukira ngo nkumbe gakondo yo mu mwijuru gusaza ryari Yesu uko ngukumbisha uwo Yesu ukumbura kuko waburaye ukamukumbura kuko umuhungu yakubenze ukamukumbura kuko umwana wamwirukanye ukamukumbura kuko utagira iyo ubu wanyemere ukareka tukazamukumbura ibiryo bihari ukunzwe abana bahari nta bibazo na bimwe bihari tukareba ukuntu uzamukumbura tukareba gukunda imana no kwicwa n'ibibazo si byo ahubwo njye nemera ko yibwira ko abibwirutimana ndakwifuza ko wankura mu byago n'amakuba ariko iri juru turirimba kuko twagize agahinda nijuru turirimba twaba agahinda kashize tukabwira imana ngo ngoimana urinde ubutunzi bwacu ndinde n'abantu ugere gute ariko agahinda kaba gahari nigeze kugira agahinda n'ibibazo n'ibyago n'amakuba nkabona ntibizarangira hagenirwa niyejeje ngo njye gutya wavuze ko icyo tuzasaba cyose mu izina rye tuzagihabwa ndasenze kugira ngo unyeze umpunganye none mbona byanze ndatangira naho ibindi byose wabireka ukamindura igikoresho cyawe ukazamanuye rezo ryiza mbana nacyo nshako ibindi byose yabireka kuko ntabyo mbonye sibyo ariko mbonye ko bishoboka ko ubuzima bwahinduka ntegero wite kamuganire n'imana amasengesho sinagenda nsenga mu bupapuro umubyeyi unyemerewe ibyo yirengagiza ndinda undi umubi muri iyi si ume kwirerera utwana dukure ume kubwiriza ubutumwa bwiza abantu benshi mbahindurire mu mico myiza twibanire mu mahoro hanyuma uzahane byibuze gusaza rwose ninjire mu mva yanjye nshaje njya nshya nsengeje amasenza imana kandi mbere mbere mpananyeze unyure njyana nawe njyane iwawe urumva pe n'ubu ibikoze nta byakira ngo atahe ariko si byo sengesho mfite si byo rero utwo tuntu twose ni ibihe biza bikatwitsindagiraho ugasanga bitwitsindagiweho n'abantu babidutsindagiriyemo cyane cyane abo twitaga bacu urumva buriya rugasa be ntabwo ikigeragezo ikigeragezo cyose ntikigire ubukana bumwe njyewe nkunshira guca hariya umuntu akangubita ntibe nka vuba nisundu ruratanga ubisigaye undi yangorororye ariko uzikuriterwa na mama wawe wako byaye uzi kuriterwa n'umwana ubyara kuriterwa n'umugore wawe uzi kuriterwa na murumuna wawe uzi kuriterwa n'umuntu wizeye ukagirira neza umuntu yaretse kuwunywera ikintu ndahungabana ndahungabana ndashimira umushumbange porosheke claude nagiye kumushaka n'ahungabanya sabin n'umuntu nakundaga ndamufata mushyira mu rugo rwanjye mwita umwana wanjye mukorera ibishoboka byose nta nubwo ari umunyarwanda sabin yankoreye ikintu ku cyakira kirananira ngira ihungabana narize umunsi wose iminsi ibiri nasinzira nkagenda aranitira ntengurwa nkagenda nsi niwe cyangwa se we umuntu wa mbere akaba ampamagaye undi akaba aramamagaye undi akaba aramamagaye bose bagahuriza kuri ibyo nda bose birashoboka ndahungabana kubera iki icyamuhungabanyije icyo ari cyo ntabwo ari ibyo yakoze nahungabanyijwe n'uwabikoze n'uwabikoze buriya ihungabana dukunda kugira si ibyatubayeho ntabwo nabatumye bitubaho nabo ubundi ubuzima burimo guseka burimo kurira ahubwo ubwukuriza niwo ushobora gutera guhungabana ubuzima burimo guhomba kugira ngo ushobora guhomba ukabyakira kuko uguhombeje ashobora gutuma utabasha kubyakira so rero ubwo reka nsi ubire inyuma gatoya mute ihangane gatoya ejo hari sevarante sinzi niba uyizihiza urayizihiza urayemera nawe ntiturabo waduposite niko byagenda kose nta kuntu mba ikintu nakubwira ngo ngira ikibazo nkubaza gishingiye ku rukundo mbaze dushingiye ku rukundo bimwe njya nivugira ntabwo sevarantere reka ibintu unafitiye ubucukumbuze nsiga mpfa kubizi ntabwo nshaka kukubaza ku munsi nyiriziba njyashaka kwibariza ku rukundo urayemera nk'umuntu wemera urukundo urayemera sevarante nta gisubizo mfite nta gisubizo ufite yego ntahangaha urukundo wemera urukundo ariko sevarante ni umunsi wahariwe abakundanye cyangwa abakundi bitewe n'ukuntu abantu bari babivugaho ibintu byinshi bitari bimwe kandi nabwo iyo ndaha mba nezwa amatwi n'abana bavuga ngo icyo avuga nicyo turi bwemewe ushobora kwiyemera ugasanga ndabaroshye ushobora no kwiyakana no kugasanga mbabujije ibyiza ntacyo nta gisubizo mfite ariko warigenza agitanga ari ubucukuzi ndi kuyikora nta kibazo gusa nemera urukundo nemera ko buri munsi umuntu yaguhura urabo yagukunda yagukura amaserivise ndabyeme ntibigirane umunsi ariko kuba kubyizihiza atari gukura umuzi wabyo mu kindi kintu kibi twagendanwa aho nisawa koko umugore aba akunda umugabo cyangwa umwe muri bo abagukundira ibyo utuma aba byo mu buzima bwe bya bintu ntabwo uri umuntu ngo ndagukunda ni ukuri mva tutavuga nka sinzira nta sinzira nta sinzira ntacyo yaba uretse mubwire hari ukuntu urukundo rugira amarangamutima rero amarangamutima iyo asumbya ubwenge dukora amakosa menshi mu byo tuvuga mu byo dusezeranya abantu noneho kuri uru y'urukundo azamuka ugasanga ubwiye mu ntoki ni ukuri nge ntagufite se ni abaho ikintu nemeza ni kimwe ni uko urwego abivugiyemo burya aba ari ukuri ntiyabaho aba yumva atabaho ariko iyo bibaye abaho ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe hari ibintu tuvuga kuko tutarabibona cyangwa tutarabigeramo tubivugishijwe na ariko amarangamutima y'urukundo si urukundo mu by'ukuri urukundo ni urukundo ni yego kubera igihe rutabaho ni uko mba urukundo rurahari reka mfate uwo mudamu witwa umutesi n'umugabo we x yego mu by'ukuri Mutesi akunda uwo mugabo cyangwa umutesi arikunda icyambere mu by'ukuri uwo mukunda uwukunda ngira ngo ni wo uza mbere ntabwo ari wowuza mbere icyambere kugira ngo mbone kumukunda na banje kwikunda mu by'ukuri urikunda ni ndangije mwikundiramo aba byo si ibyemewe reka ndabidefane igihe wemfite uko nubatse amahame y'ubuzima bwanjye mfite ibintu nanga nkagira n'ibyo nkunda sabin ntinkubona n'ibyo nanga ntabwo tuzakundana ntabwo tuzagendana nzagutera umugongo ariko ntinkubona n'ibyo nkunda urimo urabyumva ko rimwe na rimwe tuzagira ngo abantu baradukunda kandi ubwo bikundiye muri twebwe ni ntinkubonana ibyo nkunda nzaza ngusanga kubera iki kubera ko ibyo nkunda ibyo nshaka ibyo ntubatse ndabikubonanya nibyo rero bigira gute bimpamagara kuko reka mabwiriza ukuri tujye tureka kwigeza nkana twese ukunda ibintu bibi ukunda ibintu bibi twese dukunda ibyiza noneho ukuntu umuntu agira uko wubatse amahame yawe ukagenda ukurikiye bya bintu noneho iyo ugiye gusobanura ngo uyu muntu wamukundiye iki hari igihe utabona ubusobanuro ariko ushobora kuvuga ngo namwikundiyemo kuko urukundo iyo utangiye gusobanura ibintu byinshi ku rukundo ushobora gucanganyikirwa ushobora gucanganyikirwa ujyana n'imbajire kugira ngo udusubize neza nk'umushuwa ngo ntirubabasabaga urukundo ariko nanone eee ubisubize nka muteze tuzuvuga urukundo mu by'ukuri iyo ufite umugabo cyangwa iyo ufite umugore uba umukunda cyangwa uba wikunda uzi mpamvu nyakubajije ejo nijoro umugore wanjye yakimbaje arambaza turi kureka tuganire ubundi iyo umuntu afite umuntu bakundara uruvare kuri sevante mu by'ukuri uba ukunda uwo muntu cyangwa urabanza ukikunda akaza nyuma iyo ubyaye umwana uba mukunda cyangwa urabanza ukikunda hakaza nyuma umwana wawe ndabanza nkikunda nkiyifuriza gukikira no guheka nkiyifuriza konsa nkiyifuriza kuba umubyeyi narangiza ibyo niyifuriza nkabikurikira nkabirema nkabirwanirira mpaka mbifashe mu by'ukuri ubanza ukikunda munda mwikunda munda akaza nyuma yesi urumva rero ntabwo muba umukunda mba mukunda mba mukunda mba ndagukunda ni wowe nkunda mbese ugera ngo ubundi mbambi mbwirane rege mba mbyibwira muriwe mba mwibonamo guteze none seri kamubaze sabin niba kuri iyi si hari umuntu ubyuka akemera gufata si byo akajya mu kazi akabira icyunzwe akaruha kugira ngo ngewe mutese imbeho twumvikane agakora ibishoboka byose kugira ngo mbe nambaye neza mbe ntuye heza agakora ibishoboka byose kugira ngo hatagira umuntu unshishamo ijisho si sibyo uwo muntu nimukunda koko mutabeshye ntabwo ari ngewe uzaba uri kwikunda ntoye ni ngewe uzaba uri kwikunda urumva ibintu desikibusiyo ukoze akora ibi akora ibi akora ibi akora ibi kugira ngo hatagira unshishamo ijisho mu by'ukuri ukunda ibyo bintu none wakaza no ndi kukubwira ko ibyo akora akorera ngewe urumva bituma nitekerezaho n'ubundi ngasanga muri we harimo ngewe ibitekerezo bye ndimo abyuka yibaza uko ngomba kubaho akabyuka yibaza uko ngomba kubaho ejo bundi uko ngomba kubaho harya ubundi bw'uwo muntu iyo umwanze ntabwo ari wowe aba wiyanze atabikoze bimeze uwo muntu hatabikoze na muntu kandi akubwira ati rwose sinabikoze ariko ndagukunda yandagukunda ibabigana urukundo rw'abagore n'abagabo akenshi rugendera ku bikorwa ni ku bikorwa yesi mu by'ukuri ntabwo umuntu aba akunda undi ababukunda ariko nyirizina ikintu kibagarira rwa rwarukunda ni ibikorwa twajya no mu ijambo ry'imana bagabo mukunda abagore banyu nkuko christian yakunze itorera akaryitangira murabyumva kwitanga aka kantu gasobanurira neza akaryitangira akaryitangira ijambo rikavuga ngo rikavuga ngo abagabo ngo bakunda abagore babo noneho ngo umugore kwifuza k'umugore kuzaherera ku mugabo rikanavuga ko umugabo ari umutwe noneho ngo umugore w'icyo akora iki ni ukugandukira umugabo urumva nde yo bwana nde bose nabikoze yego nabigize gutya ukamugira inama ibintu nk'ibyo usibye ibihe turimo byatumye nyine n'abagore basigaye bakora ibyo abagabo bakoraga ariko ndanabishimira imana ko nubwo bushobozi bwabonetse ubundi bari nka kera naba ntajya guteka naba nicaye mu rugo nyine byose abikora nk'ururabo ariko ubu si ko biri sabe niba ijambo ry'imana rivuga ngo nkuko christ yakunze itorera ko yesu ni uko ukuyitanze gusa ntabwo yakoze ibikorwa byo kwitanga yakoze umushinga arawutekereza neza wo kugira ngo atwiyitangira tuvane mu buzima tujyane mu bundi buzima arabikora atanga amaraso ye umugabo abereye yo gutanga amaraso ye imbaraga z'ibintu byose abikorera umugore umva iki cyo ndakemeza nk'umushumba umugabo udatanga imbaraga n'icyuya n'amaraso n'ubwenge bwe ku mugore aranyuranya kure n'ijambo ry'imana nyemerera ubikore ibyangombwa mbibone ko ntacyo utakoze ariko mbibone ko wari ufite gutangira umuryango wawe harya umugore wakora iki umugore kinashinzwe mu buzima mu buzima ni uguhora yereka umugabo ko ibyo akora byose bifite agaciro akabimwubahira ngo uke ntundi si ubungubu kumvira uzi icyo aricyo shinga iduka rya miliyoni magana abiri uriko ntakumvira nkajya gucuruza n'icyo ntago abagore ukuntu mwakize urumva ariko nyine ubu si ko bikimeze umugabo yitangira umugore we hanyuma umugore yumvire umugabo amwubahe kuko umugore niwe utera umugabo gukora bya bintu do nubicunga neza umugore niwe utuma wa mugabo amuha imbaraga zo so gukomeza gukora bya bintu zo so gukomeza gukora bya bintu umugore uhumugabo so imbaraga zo gukomeza gukora bya bintu bivuga ngo umugore iyadahari ngo aho umugabo imbaraga hari igihe umugabo gukora byanga bibaho ubu tuvuge ko abagabo badafite abagore badakora cyane ntabwo navuze ku bagabo amapfakazi abadivorise muri rusange we si bo turi kuvuga turi kuvuga umugore n'umugabo bari kumwe naho bariya bo barekera ibanga ryabo nyagasa niyeze arabazi kandi abana nabi bihe byose aragenda agahagarara mu cyimbo cyawe wabundi agakora ibyo yagakoze abaye ahari yaba yarapfuye cyangwa yaramutengushye abo ngabo tuba tubashyize ku ruhande ijambo ritagutenguhe ariko ubu ni cyane aryamara gutenguhe asa mbere rya muntu aragutenguhe abyiborera aho uzi kwizera umuntu ukagura uduki ngira ukagura uduki uka uhinga ugakora ibice ugatanga inkwano gute ugasanga ibyo watekerezaga ko muri kumwe ntabwo mubiri mumeze akagutenguhe atagutenguhe aryamara gutenguhe abantu mwatengushywe mu ihangane nyagasa n'abasaza kuba barabibaho ariko ntabwo biboraho kuba barabibaho ariko ntabwo bihoraho twemeze ko umuntu abanza akikunda byenda byemeze si byo urabanza ukikunda ugakunda uwo mwashakanye cyangwa umupiranse wawe nyuma turi kubwira ngo egewe turetse ubwesikuro bo mu mitima yacu no kwigiranya nyinshi no kubeshya umuntu utikunze yagukunda kubwoba umuntu ntabwo atazi kogosha umusatsi atazi gushaka utuvuta twiza ngo yisige atazi kwiyitaho wotekereze asabwe ko azakwita akaguterera ipasi cyose wabikura yeyo icyo ngicyo ndakemuye rwose umuntu utikunze ngo ubone ko yifitiye urukundo yiyitaho yimenya ntaza kumenya wowe wowe tandukanye kumva ko umuntu muri kumwe ntazi no kwigurira urukweto ariyanga biragaragara ko yiyanga ujye kumushakamo urukundo we azagukunda ntibibaho ibyo mbaha nibyo mfite ibyo ntabaha nibyo ntafite ibyo ni nibyo ntajye ntafite noneho hari igihe none ubeshya no ku muntu ugasanga umuntu ngo rwose ngo ngenge ndi gusaba ngo kuko ngo mutankunda sabin umuntu ufite urukundo ntagasaba urukundo we ugatanga urukundo ugasanga mu rugo hari n'ikintu kivuga ngo nta rukunduma ntagira gute kandi ngenda ruguha n'urukundo ugasanga wa ubundi uri kurusaba ari kugaragaza ngenda ruguha ngenge uhu urukundo iteka kuki kucyutamu rukunda ntarugumuha iyo ufite urukundo utanga urukundo ukarekeraho ntabwo iyo ufite urukundo usaba urukundo nta n'umuntu uri urekareka reka reka iyo urekare urukundo nta rwuba ufite nta n'urwuba waba ufite yahubu nta n'urwuba waba ufite yahubu none si ibyo ni urugero niba ufite umugabo cyangwa ufite umugore cyangwa ufite fiyanse cyangwa se umuntu mukundana uramutse ariko uko bwije utampamagaye byagenze gute akaguha impamvu nk'igihumbi ko bwije gutya na gutya twumvikanye ibi byagenze gutanga impamvu nk'igihumbi none se bwije utanguye ngo ndagukunda ibyo bintu urabyishyuza wabyishyuza umuntu ubigufitiye nge nabikubwira bikwishyuza kuba niba niba nyeneye kubwira ko nkunda sibyo njye nabikubwiye nka ruhuwe abakeneye iryo jambo kandi yumve uri mwubwira kenshi nkuko ari kubwira ntarimubwire yongere arimubwire yongere arimubwire rege adukwiye no kumenya ko twese tutahawe impano zimwe hari abavuga hari abatavuga kandi nyine na none umuntu wese avugana n'umuntu we mu rurimi bumvana nubona uri kuburana ntabwo nkunda ntumvugisha nugira ngo uzabanze ubyigeho neza ibi by'urukundo byijyanamo ntabwo umuntu abirekarama cyane ni ibintu bikunda kwikora nawe rero mba ukuri niba umuntu adakaraba ntuzatekereze ko azaza gukarabira iwawe cyangwa ngo nawe aguhereze ibyo ukaraba si ibyo niba umuntu atiyitaho ntabwo azakwitaho umuntu utikunda ntashobora gukunda abandi icyo cyo kuko sabe imana yafashe umuntu imuhereza ubuzima bwe nk'impano ikomeye cyane iramubwira ngo genda ubuhitiremo imwereka icyiza nikiri iramubwira ngo icyo uwiteka gushaka ni ugukunda gukiranuka ukanamubaha sibyo kano noti we bwo gukiranuka imana ivuga ntabwo dukiranukira mu biti no muri izi ntebe tukiranukira abandi bantu ni ukuvuga ngo umuntu ubwe utabasha kwikunda ubu ubone ko yikunda ntuzatekereze ko azaguha urukundo ibyo umuntu atanga nibyo afite noneho ukuntu usanga umuntu umumereye nabi uri kumwishyuza ibintu kandi ntabyo afite uramubwira ngo ngo we mwaramutse nge ni ayihaye ngo ni ngo ko nakwita muguriye igitenge ubuze ngiye urabona naryo ipantaro ngiye yari ipantaro yiguye nyine nshoboye kwigurira inzoga nshoboye no kuyahonga noneho nshoboye kukwitaho rero ibintu nanjye ntikoreye wiza kumbaza impamvu ntabigukorere hajya habaho umutima mubi no kwikunda ku bantu bari kumwe ugasanga umuntu ariyambitse neza yigize mwiza yarangiza we ntabigukorere uwo niwe mubi uwo niwe mubi nawe wa utabyihaye mubabarire ureke ku mwaka ibyo nawe atihaye ahubwo umusengeri kuko arababaje arababaye ndetse aranababaje ariko wa umenya kwikoraho no kwigira gute wowe ntabe yakwitaho urujya n'ubundi uri buri ku ruhande rw'ikintu na bonyine umugabo wese kuri iyi si wuzuye ubupapa wuzuye kuba umugabo wuzuye umugabo imana yavuze ashimishwa no kubona umugore we asa neza abana be bameze neza urugo rwe rusa neza ibindi bikazanye nibo bategetswe kwitangira ijambo kwitangira uryumve neza ni ukwitangira ni ukwikura aho wari uri ukahashyira undi muntu ndamwitangiye none se wa mwanya wawushyize he ndamwitangiye nawe amwitangiye ni ukuvuga ngo aho yari ari yarahavuye twebwe arahadukira aratwitangira uvuga ngo wowe w'umugabo uwukwiriye kunyitangira ukemera ibyishimo ubona ukabyiyemo kabimperereza ariko nyine niba zakubeshye namwe murabisarura mu buryo bumwe cyangwa ubundi ngaho ubwo ni byo hanyuma pasitamutese ushize nawe nawe ku gihombo ntacyo kiganiro nashaka ko dukora waganiriye ikintu gikomeye abantu banakunze mu kiganiro abantu dukwiye kugumana mu buzima n'abo dukwiye gutakaza n'uburyo dukwiye kubatakazamo ni isomo rinini ntazi niba twari dushobora kurivugaho uyu munsi ngo rirangire wavuze akantu ko kuba umuntu afite umuntu akamutenguha cyangwa akamugirira nabi agakora ibitari byiza ariko ntumujugunye burundu ngo umure kure nta kantu n'ubunyi kuzenguruka noneho nta n'ubwo numvaga buriya ariko mba numva ngewe hari abantu dukwiye gutakaza burundu uretse sabin umuntu wa mbere navuze ni umuntu ugukunda hari ukuntu dukundana ukagira ngo ukunze mutesa ari mpayika cyangwa ukunze ari umumarayika sabin nimugoroba nibwo naraye mbwiye inshuti yanjye ufite umudamu w'inshuti yanjye witwa fani no kumuvuga mu biganiro ura na muzumwa w'inzobe mwiza cyane mwiza cyane mugihe mukunda guhurira mu rugo turi mu biganiro naraye mubwiye ijambo ndamubwira ngo ushobora kuzaba barabinturutseho ariko nguseza rero ko ntazigira ngambirira kukubabaza nta ntanarimwe bizaba nabigambiriye ariko bishobora kunturuka kukubabaza birashoboka biturutse kuri kuri ngewe ariko kugambira kukubabaza sare nda mva mu isi ibyo ntabikoze sabin umuntu ashobora kuba agukunda pe akagwa mu ikosa ryatuma ubabara kuba umuntu yacumura agukunda bitandukanye no kuba umuntu yagucumuraho atagukunda si byo ntabwo abantu dukundana na bo ari abamaraika ni ukuri kandi binanira nawe biramunanira hari ukuntu ushaka gufata umuntu ukamwikoreza umutwaro utakwikorera sabe niba afite ibinsinda nkaba mfite ibishobora nkaba mfite ibinanira nkaba mfite ibinkubita nkaba mfite ibineshi kukina umva ko mugenzi wanjye we ibinanira we bitamunanira ese niba nyacikwa nkavuga nabi kukina uva ko watamvuga nabi ese niba nyacikwa ngashiduka andi mwikosa nahemutse kukina umva ko we ntashiduka ayampe muke noneho urebe ikintu navuze umuntu ugukunda umuntu ugukunda uzamutakaze umuntu ashobora gukora amakosa ariko agukunda ukabona yahemutse yakuze ibintu bibi ariko agukunda sabin uyu muntu nicyo umukorera ntabwo muta uramwegera ukaba wamufasha kuzava muri ya makosa kuruta ko wayamusigamo narabivuze isi isi ushobora kuzarinda upfa uvuye mu isi utarabona umuntu ugukunda nka wa wundi wari kandi nibyo navugaga sabin mu gihe cy'intege nke iyo turi gusezerana cyangwa turi gusezeranya hari inyandiko ivuga ngo nzamwihanganira mu gihe cy'intege nke buriya abantu banyumva iryo jambo undi narivuga mujye ngo uge amenya ibyo mubuze buriya intege nke ntabwo abantu bazi abantu ni ukuzivuga gusa muri gaturi kanyayamvu tuvuga ngo kumukunda mu bibi no mu byiza none rwe ryo ruremereye kuruta n'intege nke gusezeranyije ko nzagukunda mu bibi nzakubaha mu bibi no mu byiza waba muzima cyangwa urwaye tujye duhanitse ndikwivugira aho ni na harehare iby'intege nke umutese nshobora gukora amakosa kuko ntabwo ndumumara pe ushobora gushiduka nakoze nikosa rinakubabaza ariko niba unkunda koko ukaba unkunda uzambabarira uzi ko bigoye gukunda umuntu utazababarira biragoye niba ukunda umuntu itegure ko uzamubabarira niba uzi ko ntambabazugira mvu muri ibyo bintu byinkunda kuko umuntu wese ukubabaza nibo wakunze niwo ukunda kandi akugeza aho wamugejeje umukunda harerere hari umuntu ukubabaza ugasanga ni nko kwandika abasakoje mu isoko ugasanga ni ibisanzwe ubabariye hano ugiye kugera ku muryango wabyibagiwe ariko sabe impamvu uyu muntu ndi kuvuga yambabaje naramukundaga impamvu uyu muntu ndi kuvuga wari uri mu rugo rwanjye yambabaje ni uko namukundaga numva ahantu nari namugejeje muri ngewe niho hari kugera bya bintu byose yagiye akora urabyumva neza ariko nyine kuko niba naramukundaga niteguye no kumubabarira ni ukuvuga ngo rero byaba bibabaje igihe cyose uri gukunda umuntu utazababarira ariko nanone mbisubiremo hari ibintu by'indengakamere hari ibintu umuntu akora ukabonana indengakamere noneho ikintu umuntu ushobora kurekura ukazibukira ni umuntu ukoze ikintu uyu munsi ejo akacyongera ejo akacyongera ijambo ry'imana riratubwira ngo mugenzi wanjye nambabaza abaze amabare kangahe karindwi ka mirongo irindwi bishatse kuvuga ngo iki azahora akora amakosa icyo ukora ni iki ntujugunya oya nujugunya nabi imana izako ujugunya njyewe uraha nsaza mba muri uyu muntu w'abakecuru hari isengesho ntarasenga ntabwo njyewe ushobora kumbabaza ngo njye kugusengera nabi are impana inyumve rero nanjye ejo n'imbabazi undi nawe azajya gusengera nabi nawe Imana imwumve hari abazamuka umusozi bagafata nk'ibuye bagahita bamuhereka njye mhora imbabazi kubera ibyo imbabazi umuntu yagize nizo nawe agirirwa impamvu imbabazi ni uko mbizi ko uyu munsi sabe ushobora kumbabaza ariko nanjye ushobora kukubabaza ni ukuvuga ngo isengesho ushonasenze wambabaje niryo nawe uzasenga nakubabaje uburyo imana yakumve wambabaje yanyumviye wambabaje niko izakumvira nawe nakubabaje ni ukuvuga ngo rero nubwo tuvuga ngo abanzi bacu barapfuye ariko ivuga ko nawe abo wanga nabo barimo baravuga ngo abanza iwacu bapfuye rero byaba byiza muri ubu buzima tumenye gutandukanya abantu nyine tukabashyira mu byiciro tukabashyira mu byiciro se muti wavuze inkoramutima uvuga abadukunda ntizikunda abivuze hari inkoramutima hari n'inshuti magara hari n'inshuti ibintu ngebyo bihetse mubwiresabere ntibazakubeshye mb'inshuti yawe ntindutse umwanzi wawe wabimenya imitima ikunda ntiraganira hari ikiganiro kitongera kubera indani muri twebwe hari icyo bita konekisiyo divini iracagagurika irarangira kuko ntago imana igishyigikira abantu bari mu kinyoma ntibibaho niba unazi ko ufite umuntu mukundana kandi mukaba mugira imbere y'imana niba uri mu kinyoma do bizagira gutya ntabwo imana igiye ikikira ibinyoma noneho hari ibintu bicikagurika ukabona neza wa muntu biranze ni ukuri ikintu ukora ni iki ntabwo umwanga kuko wa muntu arasiwe ku rugamba kandi uracyari muzima umuntu wakunze ntabwo umujugunyira umwanzi umuntu wakunze umwambura umwanzi ukaba wanamwikingurira wowe ubwawe ariko utamutaye hehe mu maboko y'umwanzi urabyumva neza abantu abantu bakunze kumbwira ngo kuki nkunda kugira inama abantu batandukanye ngo ntibajugunyane ntibasebanye ntibangane ntibagire gute yesi niba koko barakundanaga igihe kikagera bagatandukana umwe akishakira undi mugore undi akishakira undi mugabo ntibahagarike ikintu cyo kuba banze kuko umuntu wakunze habwa umujugunyaku ku karubanda ahubwo umwambura akarubanda rubanda ukaba wamushyira no mu gikarara ukabikayo ukabika ubwambure bwe kuko ubwambure bwe ni bwo bwambure bwawe sabin umuntu ashobora kukubabaza pe ukabona ko akubabaje akagutenguha wamukundaga icyo gikomere kiranaryana n'abantu benshi kirabishe kirava kigahora kinava akagutenguha waramukunze waramukunze ariko iyo agutenguha kimukunda ni iki ukora turi mu rugendo turi babiri turi ku rugamba rw'ubuzima turi ku rugamba rw'urukundo rwo kubaka urukundo rwacu umwanzakubisi saa suse abe twakundanaga none ikintu ukoresha abe ni iki wowe uri muzima uracyatambuka impamvu bibonye agufashe mu nkovu urimo impamvu bibonye ko yabaye mubi ni uko yarashwe kandi woracyari muzima ikintu ukora ni iki w'uyu fata wa murwayi wawe waka jorite wawe mufate umwambura umwanzi kuko nkunda kubivuga umuntu watinze mu buzima bwawe abakubitse wese azi inguni zawe abitse amabanga yawe azi ibyo mwariye aza nk'unkwera aza aho urira aza abo muryama n'abo mubyuka azi uko wiba azi uko unyereza imitungo azi karone de sheke izwi n'umugore n'umugabo niyo batazi azi hari n'uzi n'ubwambure urumva hari n'uzi n'ubwa mbere muntu ashobora kuba nawe wakubita iryo iriya wamwita ingegera akaba arabufasha arabwohereje abantu urumva atereka nk'umvije atereka nk'umvije ni ukuvuga ngo umuntu mwakundanye mukagerana kure uzirinde ko mushwana ngo umugerane kure kuko yakugeza kure icyo ukora ni iki fata wa muntu mu rwego rwo gufata iki amabanga yawe fata wa muntu ureke kumurekera yaduye kuko arakubitse abitse amabanga yawe umufate umuzane umva ni umusubiza mu cyumba muranamo kuko ari kuvirirana afite ibintu byinshi cyane mujyane mu bitaro mujyane kwa muganga umurwaza na nakira azave mu nkoramutima ajye mu bantu wigeze gukunda ujye usigara umwubahira ko wigeze kumukunda byonyine byonyine cyangwa se ko umwana abyaranye hari n'igihe bibaye ibyo byo ni iyindi dosiye rega buriya kwanga umuntu mwabyiranye ntabwo bishoboka ni ibintu uba uri kugerageza ariko bitazakunda ibihe n'ibihe birashira ukazasanga hari aho wicaranye na wa muntu mukunde ariko sipoze ko unabyaranye n'umuntu ariko uyu munsi nkaba nubakanye n'undi wa muntu ndamukunda mu cyubahiro cy'uko unabyaranya nawe mubahira abana be mpetse cyangwa abandi ahetse ariko aba inyuma y'urugo rwanjye kugira ngo atazambuza n'umunezero waho nde sibyo ikintu rero nkoranegeke ni ugufata wa muntu nkamushyira mu barwayi mu bakomeretse mu bo satani yarashe turi kumwe si byo sabere twagiye dukunda abantu biranga twagerageje abantu biranga hari ukuntu ukunda umuntu ukamugoragaza ukavuga ngo uti byibuze uyu mudamu reka mugoragoze byibuze yamushuti yanjye sabere ukamugoragoza ukavuga ngo nti n'abana ndabishyura n'ibindi bikanga ukamureka ugafata undi ukamureka ugafata undi ugasigara umwubahiye ko byibuze wamukunze cyangwa hari ubwo mwakundanye twagerageje ibintu mu bantu biranga kandi nta muntu ubaho wenyine ubayeho udafite abantu mukundana kubaho nabi kuko tugizwe n'inshuti tugizwe n'inshuti tugizwe n'abandi bantu so rero iyo ibyo bintu byanze ngewe umuswa ntazigera ntihindura kuba umuswa umuswa ntakaguhindure kuba umuswa umuntu abe mubi narangiza afata ibibi bye aze nawe abiguhebeze nawe wihinduke mubi nkawe gute se nagumane ibibi bye icyo ndamufasha ni ukuva muri bya bibi sida ibyongere kugendana nawe kuko ingeso mbi zirandura ndashyira igikuta hagati yanjye nawe kandi nababwiye ko hari ukuntu ugenda ukwepa kwepa umuntu gake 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 ntawe urumva umuntu mwari kumwe mwakundanaga akoze ikintu kiri cyasakire i rego ejo akoze ikindi ejo akoze ikindi nanone kandi ari kubikora ubona ari umuntu mwari kumwe unagukunda sabe nawe nagufata wa muntu ngo ujugunyiraho ngo we ikubite hasa ameneka nka voka mbisi weya ugenda gake gake ubu sinabigishije kubega mukinyabupfura

niba umuntu buriya ikintu twita urukundo mu marembera ihangane sheli ihangane gatoya hari ibintu uri gukora ku kazi urumva bya hehe se urumva terefone hari ikabugutiwe ndaguhamagara cyangwa turaza kuvugana none se ntabwo tujya kuri ranje sheli rero ndabona akazi kambanye uretse gakeya ukajya ugenda wimu umuntu igihe gake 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 akagenda yibura gake gake umuntu akagenda yibura aho mwajyanaga gatanu mugasigara muhagera kabiri mugasigara muhagera rimwe uburyo mwavuganaga ku munsi inshuro icumi gabanye zibe enye zibe eshatu izasigara rimwe kuko ntuzabe utavugana n'umuntu mwigeze gukunda kuko umuntu mushobora kuba mutazabana ariko azabana inshuti mu bundi buryo busanzwe rumva gake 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 reka gufata umuntu umute hejuru mu giti amanuka yikubita yasandara ese urabizi ko uriya muntu uretse afite undi muntu utazamureka ushobora kubasha kumwihanganira reka twebwe tureka abantu tukenyera tuvuga buriya sabu reba ni ruharwa sin nshoboye kumukunda kandi ibintu udashoboye kwakira kuri sabe mutesi we ashoboye kubyakira arabona ari n'utuntu duto cyane noneho rero reka ibyakunaniye bikunanire nkawe kuri uriya mukobwa ariko ntibyananiye abahungu bose ibyakunaniye bikunaniye nawe kuri uriya mugabo ariko ntibyananiye abagore bose reka uzabishobora azabane nabyo arikureke gufata umuntu ngo ujugunye uharabike ubwire isi yose kandi hari umuntu imana yateguye ku isi uzabasha kumwakirana n'ibyo bintu byose yikoreye icyo ukora ni iki rero tandukana n'umuntu kubera ko bidashobotse arikureke gusiga umwangije umumenaguye kuko inyuma ye inyuma yawe hari uwundi azahorukunda uzi ko hari igihe umuntu akwangiza neza ku buryo nuzaza amukurikiye utazabasha kumukunda nawe akaza asanga ibikomere bikivurirana nawe ufite abantu uri gukora kansoringi byarabuze byaranze neza umwe yarambwira ati ntakubeshye ntago ntago nibaza ntabwo nibaza ko nareka runaka ngo bikunde none se we ko kuyakuretse kuyakuretse ukabona afite n'undi babana yagaragaje ko bagiye kuba biragenda gute ariko ngasanga ibintu wakoze igihe kirekire ntago ubyuka ngo bikuvemo mu gihe gito none w'urukundo ntabwo ari kinini tumira ngo nibyanga tukiha tukiruka urukundo ni ubuzima ubundi ni mu maraso si ikintu turi bwihandure ni ukurwanya intambara yo mu maraso nubwo kandi yo irwanywa na nyagasani wenyine bisaba kwiyakira wamara kwiyakira ukiyigurira imana yonyine izi mitekerereze igena uko tubafuye niba igufashe utekereza iki ku muntu watengushywe byaragerageje ariko aratenguha kandi urimo uramubwira ngo uwo muntu wimujugunya kandi baramutenguha umuntu watengushywa arababaye ikintu gituma ntashaka amujugunya iyo hari ukuntu jubunya umuntu ahantu ukaba wajya gufata n'imbunda ukaza kuba murasira iyo icyo nicyo ntashaka murekure yese umuvane mu mubare w'abahungu mwari buzabane cyangwa abakobwa mwari buzabane ariko ntumushyire mu mubare w'abantu ugenda usebya wandagaza uvuma ubwira abantu cyane cyane ko ngewe niba nkorana n'uwo musore ku kazi cyangwa n'uwo mukobwa ibyo uvuga njye ntabyo nzibyo ntabyo muziho ese burasabe uzi ko hari igihe usebya umuntu ugasanga n'uwusebye kumurenza kubera iki uzi Mutesi nk'umugore wawe abandi bazi Mutesi nk'umukoresha wabo abandi bazi Mutesi nk'umuntu barira za sikurofisi abandi bazi Mutesi nk'umuntu ubafasha noneho wowe uzi ibyo batazi kuko buriya umuntu niwe umenya undi iyo wakundanye wowe uramumenya mu bundi buriro reka rero ushwane na mutesi ujye muri abantu kuvuga Mutesi barakubwira atoyari aterekareka tukoranye iminsi ku kazi tumananye imyaka cumi n'itanu ntarantu ntarambwira nabi iyo nawe atarambwira niba yayibwe kandi wenda wowe arara agufashe ku gakantu uba usegeje aho urumva kandi ufite ukuri ibi kandi ufite ukuri bishatse kuvuga iki uburyo uza umuntu wawe bitandukanye n'uko rubanda rumuze rubanda rumuze ari umugabo mwiza utwerera rubanda rumuze ari umugore mwiza ukenyera ushyingira rubanda rumuze ari umukobwa mwiza w'ubaha rumuze ari umusore mwiza ufite disipuline rero wiza kuturogesha ibyo bintu byawe bizatuma tukuburira ikiza wowe ubizi byigumanire ugumane iwawe ko umuzi mu mabanga mwambaye n'ubusa twebwe ntabwo mbwambere bwe tubuze tumuzi yambaye yikwije wowe uzi nk'uvuye hano uzi n'utwiso two ku kibuno kuko urumva woratuzi mwamuri kumwe ibyo bintu twe nabyo tuzi ni wowe ubizi ibyigumanire wiza kumbwira ibara ntazi ku muntu kandi niryo uranariza ariko ni wowe wagenewe kurimenya kuko aho mwageranye niwe mwagomba kuhagerana so rero fata ibyo bintu ubibike uzabibwira aba ngombwa wagiye kwa runaka kumuganiriza ngo ibyaku bakubare ko hari icyo byagabanya uremere muri wowe ku muganga se ku mupasiteri se ku nshuti yawe se ariko nubizana mu rwego kugira ngo twange runaka uramwara uraseba urabura nuguha amazi kandi ufite ukuri uzi uzikumwarana ukuri uzi kujya kuregera umuntu umuntu utanga inkerano uvuga ijambo neza ugira ngo utuje umugabo wimfura umugore mwiza we tuzi kujya kumuregera abantu amabwiriza ngiye kubabwira iri jambo iri jambo narikwiye ku muhungu wanjye witwa munyamundu wo muri mazambika umunyamu wubahwe yarambwiye ngo nuhemukirwa n'imfura yabutaye uzicecekere kuko bigoye kurega intungane mpana nahise mvuga ngo ni biragoye kurega intungane mu bantu umuntu ni intunganana urabizi neza ko atariyo nyine n'imfura ariko yabutaye utaye iwawe uzice biragoye kurega umugore w'intungane n'umugore w'intungane n'umukobwa w'intungane n'umusore w'intungane ahubwo ujye wikomereza aha iyo byanze ushobora kugerageza hano bigakunda njye icyo ntemera ni ibisebanya bihangana no guhigana no gufata imbunda gafata icyuma ukagera no ku rwego sabe uzwi nk'umuntu ugenda akajya no ku mugore wawe no ku mugabo wawe no ku wundi mukobwa wikundiye no ku wundi musore wikundiye akamubwira wowe wa kera akajya kumubwira wowe wa kera we yananiwe kwakira cyo kora umuntu nkundayubaho beretse kumubwira amagambo hano hatera ibyo bintu byose mpamvu mbwa kuri muti ese reka ntemere ko ari byo atarike amakosa ye muyambareho kuko n'igihe watinze kumugeraho iyo mbama ribyo iyo mbamara ibyo ntiyari kubikora none mu mureke muzambwira ibyo yakoze mpari ariko ibyo bindi byo ni amakosa yanjye n'ingihe watinze kuko muri kubivuga ndi gusanga iyo nza kuba mpare ibyo bintu ntiyari kubikora so rero ibyo ni ibyaha byange watinze ntabwo ari ibya muteze wumva wubaho jya none se mute abo watubwiye ukuntu tugomba kugumana umuntu nitumurekure nta bantu tugomba kurekora bakava mu buzima bwacu burundu hari abantu babi tugomba kwiruka ni umubano mu buzima ukaburunduka ukasezererwa ukavuguta ugenda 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 ntunywe asatani ntunywe asatani ntunywe azasatani sabe zirahari mu buzima bwacu urumva tekereza umuntu mwamenyanya kuva mwamenyana ntacyo wagezeho ahubwo n'ibyo ufite yarabikuriye urumva yaje ari umweru umenyana mu ibara ry'umweru birangira kweretse ko ari icyatsi urumva hari n'umuntu uza akaza kugukira mu rukundo ari guhiga akamodoka kawe ari guhiga amadorari ibihumbi makumyabiri yakubonanya ubwo si uwo muntu iyo umaze kumumenya ukwiriye kumugumisha mu buzima bwawe ngo bigende gute uwo ni isomo bikomeye cyane uba wize umushyira ku ruhande ukazahura n'abandi bantu ukabiguta imwicare mbigishe hadutse abanyamitwe hadutse abahungu babeshya n'abakobwa babeshya hadutse abagabo babeshya akemera akagutereriva akaguhereza ururabo akajya gukodesha ikoti kwa ntuze n'imikenyero yo kwamona urumva mukabizi yambara kumva ari kuvuga tumva sinitaye ku gisebo badahita wacu bazavuga ba mama ubwo uzumujura umubandi ntiyita ku kintu na kimwe we bari barareba ikofi yawe cyangwa ikindi we ibindi byose we amaso ye dore arimo arakubita hariya kuri konte ari gukubita kuri kariya kazu kuri kariya kamodoka ari gukubita kuri kariya gasambu we nibyo ngibyo ari kuvuga ati uko bazangaya kose ni ibye ntacyo bimbwiye nawe rero uti ururaboapostinze mezwashyizemo ikiganza zi ko ari umujuru ubiguhaye mwizi urumva yaje umujura yajeuuakunduako mutoraha n'urukundo rw'ikinyoma derenga mvuga bakavuga ngo mutesi ngo yavuze umunyakinyoma noneho nkanjye ufite benshi baza kundirira mu gituza none umperutse kugira agahinda urumva nturutse kubabara aba ni mu bandi yo mu rwego rwo hejuru kandi ajya kwiba yitwaje iki urukundo neza isambu umugore yapfushije umugabo imitungo asigaranye umutipe araza ayimukundiramo neza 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 amukiza igikomere cyo kubura umugabo amukiza igikomere cyo kubura umugabo urumva kumbi we ari gushaka ya mitungo aranjye aramubwira ati tujye kugura n'ahandi kubera ko umuryango wazavuga ko nagize gute nagushyize mu bintu by'umugabo utagihari tubigurishe dushaka ahandi baragurisha nk'abantu bakundana bya nyabyo mba cyane bamaze kugurisha bajya kugura ahandi amasezerano y'ubugure yanditseho amazina yabo bondo kandi ibintu bagurishije ni iby'iki ni iby'umugabo wa nda by'umugabo wa nda kubyandikaho umva umutipe yari ayanywa yigira undi wundi kandi icyo gihe n'anasenga bagamwereka ko basenga urumva urwo ruba abantu baribunyumve baranabyibuka urwo rubanza twarukemuriye mu bunzi bitarinze ko bijyana mu nkiko twicaza umuhungu turamugana tutimu byukurikira mu gaciro urabona utari umugome uba usaramara kugurisha ibintu mubiciyemo kabiri aba bana bazabahuguriye ko amafaranga bigaragara ko umugore n’umuganga umuganga amafaranga ntabwo yayakorera kwa muganga biragaragara ko ari ibintu mwagurishije mukajya kugura erekana imitungo yawe ni iki wakoze kugira ngo uzane amamiliyoni angana buri ibi bintu mureke tubikemure aguha amafaranga yumva yifuza umuvire mu buzima ugende ariko reke ku muryo twe twose sabe ntabababaye ntabuze ntubu kandi mwisigeye mwuzaga amarira amubwira ngo humura humurande impuzamarira nubwo papa wanyu papa wabana adahari ku kumva ati nzakwiba urumva akajya mubwira ati izi re muzuge mu gituzurire wumve cc akavuga ati nzakwiba akajyayo ariko avuga ati nzakwiba urumva cyokora aravuga ati ntacyo mungenere nk'abantu b'inshuti zanjye umudamu aramugenera bari kumugenera yite icyo gusa yamugeneye miliyoni nka ni menshi ati wicaye ajya akamaro gahagaze nufate umuntu ukamushyira mu buzima bwawe ukamushyira no mu bintu byawe uzamenye ko ibintu bifite ingaruka mbi cyangwa nziza rwose pe ufashe mutesi urumva umushyize ku mitungo yawe mu mitungo ufite i kigali cyangwa se iyo ufite muri muri darasi na texas na foni wiyanditseho umutesi ibyondo bifite ingaruka mbi cyangwa nziza Mutesi naba umugore mwiza bizagira ingaruka nziza ariko naba mubi umenye ko ibyo bifite ingaruka mbi kange wenda nitangeho urugero ntagire uwo nkomereza uko byagenda kose urumva ni byiza kuzana umuntu ukagira amarangamutima y'urukundo ariko ntasumbe ubwenge amarangamutima yasumbye asumbye ubwenge dukorama uba amafuti yose twakoze amarangamutima yari yasumbye ubwenge ni nabyo bintu twicuza rero ni byiza gukunda gukunda na sabin urukundo ruraryoha warupinga nuko barubuze urukundo ruraryoha iyo ufite umuntu ugukunda nawe ukunda biraryoha noneho iyo mukundanira mu mwana byo bibana akarusho biba ibindi bintu ariko ubwenge bw'imana mbabarire ubwenge imana yaguhaye amarangamutima y'urukundo ntasumbe ubwenge imana yaguhaye kuko iyo yasumbye ubwenge ukora amafuti menshi kandi ukazicuza biba byiza ko twakundana ariko hakabaho n'ubwenge iyo bitabaye ibye birangira umuntu akwibye kandi iki ntushobora kumenya ngo umutese ara nkunda cyangwa se mba cyangwa aje akurikira imitungo yanjye cyangwa eje akurikira ubumenyi ariko mwatangiye kubana igihe umuntu yara iki kibazo ntibagijwe nkibajijwe nk'inshuro magana atanu ibihumbi magana atanu nabwirwa n'iki k'umuntu nkunda gihari igihe cyonyine nicyo kizagusobanurira k'uyu muntu yagukundaga cyangwa yarintu mwacu atanu hanyuma umuntu naza mu buzima bwawe ukabona ntiyari yazanywe n'urukundo sabe uzahanagura uvuga utigendera amahoro imana iguherekeze urakoze ariko ikindi umuntu ashobora kuza agahura n'ibishuko kandi wamutakaje ibyo bintu byose ariko agahura n'ibishuko sabe ni ukuri ubu dufite ubu dufite ukuntu usataniye depurowinze abantu mwe mbese aba ikintu cy'icyuka kibi nabo barangije bakizana mu buzima bw'abandi bantu neza umuntu akazi waba wahiga umugabo wawe akavuga ati nzaruhuka ari uko nk'ukanya uriya mugore noneho kubera ko kandi ari inshuti kandi ari inshuti kuko umugabo ari umunyantegenye n'umugore ari umunyantegenye neza wa muntu akazashyirwa ateye wa mugore kuguhemukira cyangwa ateye wa mugabo kuguhemukira ibintu nubikurikirane ugasanga uriya muntu yahuye n'igishuko kiremereye ntuzamujugunye uzamubabarire unamubwire ko wamubabariye kuko nawe ahari ntabwo aba atuje nigeze kumva umwana niba ngo mbese wowe ngaho uri atuje ngo konjye umutima uremerewe ngo nta byishimo ntagire udahari ngo nuramuka ngo ugize gutya ngo ukagaruka ngo uzasanga agatima k'agihari abizi ko ari ibintu byamushutse Medina na najyaga numva ko aho wagiye ngo bafite amafaranga ngo ibiki n'ibiki urumva hari ukuntu umuntu ashukwa n'ibihe bimurimo cyangwa se no kuba ari umunyantege nke akaba yaragukunze akagukundana intege nkeya ibishuko bikamugutwara ariko koko iyo uwo muntu agufitiye urukundo ntabwo aherayo birangira imana ikugaruriye ibyawe ikamukugarura uwo muntu rero si uwo gutakaza uwo muntu ni wo gusengera ni wo kuririra ashobora no kugaruka agasanga arafashe indi myanzuro ariko ntuzamujugunye burundu uzibuke ko gushuka bibaho ariko wa wundi waje afite ibyo ahiga ukamenya ko yabihigaga sabin uzamufate umuntu yarutse kuza kumbwira ntabwo mbavuga mu mazina barabizi ariko ngunda kubaguha ko ingero zabo nzazifashishe yari yakundanye n'umuntu barakundana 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 ariko umuntu atangira kumubwira ibibazo basohoye mu nzu ntidufite icyo turya n'abana gurya na gurya ati ko umukunda ariko nkaba ndeba ashobora kuba ameze nk'umuntu nk'umudamu uri ku buzima bwanjye afite ibindi bintu yaje kwiba kandi ko uwa mundanjye yamubwiye ko undi umukire nawe ni umudamu wabyaye gatatu nta mugabo babana ni ibyo bintu nyine by'ubuzima bijya biba mu buzima ndamuganiriza ikintu ugiye kumukorera nca ku wundi muntu umuhe miliyoni niba umukunda koko remera gutakaza miliyoni imwe mu mwanya wo kuzatakaza ama miliyoni ugatakaza n'igihe watanze ugasigara n’igikomere cy'urukundo fata miliyoni uyinyuze ku wundi muntu amuhe miliyoni atuze amuhe miliyoni wumve ko ari bukomeze kukubwira ko babwiriwe babasohoye mu nzu nabikomeza wabikoze umuhungu wigendera uzamenye ko ari intumwe uzamenye ko ari intumwe ari umubande ibyo bintu arabikora urumva arabikora amuha amafaranga iyo narengeje ni ntamubwiye n'ayo gukata ayanyuza ku wundi muntu arayamuha noneho ndamubwira ngo wowe umusezeranye ko uzamuha amafaranga ku kwezi ariko aya ngaya yabona imbere yamuvugishije ariko utari kumvugisha reka mbamuhanga yicaye mu bana ubu si ibibazo tuba dufite ati noneho ntacyo kamuha ibyishimo anyuze ahandi hantu ndebe nko ntayabona nta reyagisiyo iri bubeho ntatareyagitinga ari umugore nzi ko n'abagore akantu kose muhitamo mukavuga ndareba neza umva arayabona arakomeza ararira ndarambwira ati pasitiri ubwenge wanyigishije ntabukoresheje ariko ndi kubona wa muntu agikomeje kurira aramwandikira amwereka ibyo yandikiye aramwandikiye arabifata arabinyoherereza amwishe amawuduye yakomeje kumuhana ibikinira mwana mva rero umuntu mu mutima mureke umuntu ntago yaje kubaka akiri no kubaka icyo yishakira n'umujura n'umujura icyo yishakira ni mwihorere kandi igihe nikigera uzamubwire ko ari wari wamuhaye amafaranga urumva ko wamukoreye ikintu kibisi ntazabimubwire azabimubwire kugira ngo amukize ngewe nkunda kubwira umuntu n'abarwayi kugira ngo umutabare umukize yese umubwire utiyingeso iyi ngeso yawe itumye ubura umuntu wagukundaga wari ugufiteho gahunda yo kugukunda no kugira ngo muzakomezanya ubuzima wariya ntakiyisaha iyi niyo utakiniye iyi isaha ntohereza amafaranga urakomeza urarira ntiwanambwe rutibyuze hari udufaranga duke nabonye sheri ariko ndacyategereje ya yanduzamu urakomeza urarira unyima ibyishimo nabiguhaye mu bundi buryo unyima ibyishimo unyima kumvugisha unyima amagambo meza rero nagushakagamo ndabizi ko ntacyo wari ufite icyo ufite nicyo njye ntari mfite wari ufite ikintu gikomeye kuko ntakigura amafaranga afite ariko urangije mbonera umuntu ufite ibindi ahiga atarukumva urukundo so rero ibyo washakagaho nabiguhaye mu bundi buryo warakoze nkomeje urugendo rwo gushaka uzankunda adafite gahunda yo kunyiba nyiba uzamuye urukundo nyarukundo uwuramurekure uwunguramurekure ariko kumubwiza ukuri umubwira utamukomerekeje ari kugira ngo iki umutabare sabe uzi ko tujya tubenga abantu ntitubabwire n'intenge itumye tubabenga bengu uzi ko uri umwana mubi none se nimba uzi ko ngewe hari umuntu wambwiye ngo ngo cyatumye areka umukunzi we ngo aranuka mu kanwa ariko abenshi babanuka mu kanwa cyuya ngo anuka igikara kuko ntabwo ntakihanganira ngo igihe cyose abanuka igikara ngo none rero narigenda mwane kurira umwana mubi pe uziko kirira gikara yagikira kubera wowe mbese naguswaho n'ibiti y'igikara ngo nawenye ko imubwira nzamukomeretsa no nkomeretse unkunda urumva unkomeretse unkunda hari umupasiteri bita kabega ufite itorero rya shekina hari akadefo nari ifite ariko kodefo katurukaga mu gukora umurimo w'imana nambaye umwenda umwe urumva noneho hari ukuntu abarokore bahora babyina bakabyinana n'icyuya bakabwiriza n'icyuya kikajya muri wa mwenda noneho kubera ko nta mwanda ari kurebaho akagira ngo wa mwenda ntukwiriye gufurwa cyangwa se akabyuka kakabyukana noneho kakenda kumva gafitemo agahumura kabiri mbwirizi we rimwe mbwirizi we kabiri ariko yumva ko mfite akabazo aza kuzantumira iwe mu rugo aranganiriza asanga ni ikibazo cyo kutagira icyo nambara ampamvu akantu bisiga amara imyenda yo kwambara kuva uwo munsi ntibyongere harya ubwo yanca mu rusengero ubu ni impfu rubunda atana pasiteri kabega aho uri wubahwe n'umutima wanjye wose ndabivuze kuko sinyira ibyo urumva hari ibihingwa tuba byo kubera ibihe turimo no kuba ntarakubuze ngo ubuze kubinkuramo sibyo ni ikirero kiba iyo utaye wa muntu na yanenge umwima amahirwe byibuze yo kuzaba yari kuzabona undi inyuma yawe utabasha kwihanganira cya gikara kiriya gikara uyu muntu yagikira wamujyana kwa muganga wamwereka imiti wamufasha kuko umuntu ntabwo yanga kunengwa n'inshuti ye ni umukunzi kunengwa n'umukunzi biraryana ariko birakiza urabyumva neza birakiza rwose nk'ubu gihe hari umuntu wambaye ati ngewe uzambararere umpanire runaka umwumburize atazi ko birembo aba yambaye imbere yanjye biri birisegise mbikunda atari ko ugiye kubera ahantu nakuriye si nk'undi umuntu utambaye ngo yikwize wumva ubu no mu rugo aba ahera mu gitondo yambaye icyo ntabwo yambaye nk'ibibyaro wenda ibi ni ibyo mu biganiro ariko aba yambaye bya bikanzu bimanuka bikagera hasi urumva kubera iki umugabo we ntakundi mugore ugaragaza kabone n'ubwo ari we yaba ari kuwereka sinagute umugaya noneho hari n'undi nawe nawe ati yambaye atera ibintu by'ibikanzu “Ni ntibyo ahora yambaye murugo kuki y'icyo cyicuzamuganwa rero runaka bimeze gutya na gutya na gutya nawe ibyo yabivanye umuntu wese hari ibintu yakira kubera wowe kandi sabin nta n'igihe tujya ku buzima bw'abantu tutagiye kuzabana nabo ahubwo tugiye kubakiza ingeso tugiye kububakamo abo bazaba abo beza mu gihe kizaza ariyo misiyo itujyanye gusa nkaba ngiye ku buzima bwa mutesi kugira ngo mufashe gusa mufashe mutambutse ahantu ari ahave runaka azaza hamwe bibanire mu mahoro iyo utamenyere ko ushobora no kujya ku buzima bw'umuntu ari misiyo runaka ikujyanye bishobora no kurangira iyo misiyo utayikoze ntuzanga umukobwa cyangwa umusore umugore cyangwa umugabo bitewe n'ikintu uri kumubonana yakira uramutse umugira inama ngo ubuse nk'unimba imubwira ngo akababara ngo mubiri bugende gute ariko hari umunyamusozi uhita ukurahakarira agahita anakwanga pe nakundanye n'umuntu aryo yabora atwara ko unanyoye umuntu yari a ashaka ko dukundana umubona na defo akajya mvugisha kuri vidiyo koro mkabona ari gufata ishuka arimo arayihanaguza ubutumwa bwaho winyibukije umugabo wanga abantu bikora mu zuru murimo muravugana wajya kubona ukabona umuntu aragenda yijombamo urutoki ibintu by'umwanda bisa nabi umusilamu w'amashuti wanjye navugaga fani yarambwiye ngo n'ubwo umuntu yaba yamukoye ngo akigira gutya ngo n'intoki inkwano ze ntazimusubize ariko nibyo inkwano ze ntazimusubiza urumva uwo muntu akora icyo kintu akoze icyo kintu aba mu umuntu uri guhita maso n'amashuka ukoresha ishuka noneho rero akagira ikindi kintu cyo gukaya agahita ntabwo nabikora haba hari umuntu wumva ikiganiro ari kurya kuko kwi koko marase ni kwe kwikokomara kandi muri kuganira ikintu nakoze nushakiye indi nshuti imuhana ndabubwirane rero ndashaka gushakira inshuti afite ibintu ashoboye ariko we mbona wenda n'ubishobora uzagenda ubimubwira uzamuze kubyuka agafata ishuka akanabuza ubutumwa umubuze no gukaya umubwire ko atari byiza uri pe kuzabimubwira nzabimubwira yari abimubwiye n'ubameranye neza bari kumwe ariko ntabwo nari imbisobwate ariko tutihanganirwa mute nk'uburyo ubona nko mu buryo ukabona umugabo arimo arakora mu ipantaro arangiza kongera akomeza urugendo ariko yabikira yabikira none se nisubutekeza ko ntafite utudefu ngenda nyira kubera umuntu runaka uri mu buzima bwa njye kandi njye ntago nenshi ko ari utudefu ntakangira ati nto nshya ibintu urabikora ntago nenshi ko ari bibi uzongere babigira gutya bakabigira gutya ntabwo nzongere hari ibintu njyewe nakira kubera wowe nawe hari ibyo wakira kubera njyewe nuntana bya bintu utabinkuyeho byibuze ca ku wundi muntu aze ambwire ko ari bibi rwose pe kugira ngo njye nawe bitaza kudusenya kugira ngo njye nawe bitaza kudusenya kuko burya nanone hari n'ukuntu umuntu amenya ko iyo nenge icyo kintu cyakubereye intenge nta ntawe ukumva ugenagere mbona utuntu twinshi hari n'ukuntu uri kuvugana n'umuntu si umuntu ubivugara iyo we ntabwo namwemereye ko nzabivuga yakomereka yakomereka ariko hari intenge nyinshi tubona ku bantu urumva hari nk'ibidakira pasiparume nigeze kwigisha umuntu abana nabyo akabyihangane mbese umuntu urya ikiro cy'ubugari cyangwa akagona ibyo si byo ndi kuvuga ibyakira nk'umuntu akiborosa ugasanga amaraso ari kuva mu kanwa kandi ni umuntu ngo amusabe abana ngo abamu n'akabiso uwo muntu rero kandi hari imiti bisaba ko uca ku wundi muntu uzi bumvikana akaba yamurangira imiti akamuvura kuko noneho ntatwo abagore ntabwo tubasha kugira imbaraga zo kubwira igitsina gabo ibyo bintu kuko abagabo nyine baremye mu buryo bw'icyubahiro ushobora kubivuga nko mu kiganiro ukavuga uti mpande nyagasana Imana izandinde umugabo wanjye ntazamere gutya ntigeze nkundara n'umuntu ukabikubisemo gutyo urumva agahita amenya ko ari defo urumva akajya kuyikosora hari nk'umuntu uvuga ati gitsina kundana n'umuntu utajya utebeza ikaba adashobora no kwihangana ngo udatebeza we nturumva abantu babangamirwa bitandukanye ngo umuntu udatebeza urumva nk'ikindi kintu mu buzima nk'iri n'umukobwa umuhungu ntari kwihanganira ni umuntu uza kumbaza ngo uri nde ngo uri mwenende ubu ngubu ntakigenda uri mwenende papawe ninde niryo jambo n'umuntu wese dukundana nunyumva nabo tujya tugendana ntugire ntuzirinde kubimbaza nicyo gikomere mu buzima ngira ngenda ngendana gihora kiva uzi impamvu zo kukibaza ari bibi abantu benshi haraba bataragize imiryango cyangwa akagira umuryango ukamwanga cyangwa se papa we cyangwa mama kamukomeretse mugitangira urugendo rw'urukundo ugahera kuri icyo kintu cyamukomerekeje cyangwa cyamugizeho ingaruka mu byo umwe cyangwa ubundi Ubu ubumwishe rindira natakarwa ariko bw'ubuhamya wazabikwibwire bizaza iri jambo nkunda no kurivuga abantu tuvukana kuri papa rigenda ashobora kuba bakomereka ariko nongere mbabwire mwikomereka ibiganza bye mwabonye bibakikiye ngewe nibyo nabuze nibyo bintera kuvuga iyo urukundo yaberetse yabagaragaje ngewe ntabwo nabonye uburyo mwatemberanye nawe ngewe ntabwo yanembereje uburyo yababereye papa mwiza ngewe nkabandira kubera we ngewe ntabyo nabonye so rero namwe mujye mugerageza ku nyuma kuko ibyo mwabonye njye ntabyo nabonye si inkunda rero umuntu uzana ni nako gukira kwa werega ni nako gukira kwa njye nuko ubivuga nk'ubu hari igihe baherutse kunywera siripulize ya niveriseri bayitegura sinarimbizi nagiye gutegura nzi ko ndi kwitegura umukwe wanjye bancutse ngo umugende ngo kwakwini ngo baraza muri nibarukure ukureba urugo sinzi ibintu bajya bakora shasa benda teka ntega ibintu n'ibindi ntajya mvugana ubusibi ko mutabishyizemo njya gukora no kuri twa dufaranga umuntu aba yarabyesa akabika ahantu urumva hari ukuntu utuma umuntu nyine akabyeta nkoraho kumvira gukora ibirori byanjye noneho barambwira ngo nk'abashyitsi bari mu nzira atari ko twatumiye yate twatumiye na none twatumiye n'abavandimwe tuvukana kuri papa sabe nabakubise amaso nararize nari ndi mu cyumba ntagaze hejuru y'abandi abantu bicaye bicaye muri bengaro hanze sobera mu nzu ndavuga ngo ndi saba nawe ni abapapa sinzi ikintu cyafasha nararize ndarira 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 kubera ko iki ibyo bintu nyine biba bigarutse ariko nibyo byose bintera gukira nk'abo bantu sabin uremera ko nta myaka ibiri irashira amenyo kandi baranduta ariko nta myaka ibiri irashira amenyo uko bizanye ntibibigikomere ariko ndakira urumva afite abavandimwe wenda ntari kubona n'abatembu wenda n'abacyeho mbatera n'amabuye n'iki urumva nk'ubu ndacyanategura uburyo bwo gusabana kwangena nabo baje basanga ndi mu bintu byinshi cyane ariko bigiye kurangira nk'aba nabasura bakanzu n'igihe wenda banasanga bananyishe bugatse mutesi ko yamenye ko tuvukana ko atanaduhamagara ko ataranaza icya mbere ndacyari kubyakira ko ari abavandimwe bangi ntarinze icya kabiri ndacyategura uburyo bw'ubusabane kugira ngo babe mu buzima narababonye nararize nararize urumva noneho wasanga abandi bo batanababona ngo barire nta mwana papa bisanzwe ariko nyine niyo mitangururamateka y'ibintu by'ibintu byinshi mbibutsa ko hari n'ibikomere bidakira kuko nta muntu usimba urune n'ibikomere byo gupfusha abo twakundaga ntabwo bikira ahubwo turabyakira tukabana nabyo nk'uko tubana n'indwara zidakira tunywe ibinini bya buri munsi ugasanga unyweye kinini rwose urakinywa ukanywa ejo ukanywa icyo muri zaburi ejobundi ukanywa icyo mu ndirimbo zo gushimisha imana ejobundi ukanywa icyo umvanya umuhanga yigisha icyo ni ikinini cya buri munsi hari ibikomere bidakira ubu se niba uje mu buzima bwange nka gutera indwara idakira uje mu buzima bwanjye mwanduze virusi itera sida kandi mbikoze k'ubushake tureke ko ushobora kubikora ku nyanduza utabizi mwanduje mbizi igihe kirageze turabanje tubyane kane atatu umenya ko nakwanduje icyo igikomere kidakira uko byagenda kose ni iki bisaba kunywa ikinini cya buri munsi nkuko urwaye indwara idakira buri munsi ugerageza ushake ikinini umwe ujye mu ijambo ry'imana n'imihangane harimo komera wumve ko ubuzima nyuma yabwo hari ubundi buzima hari ubundi buzima tuzaba amaso rero nibyo twavuga agasabero hari abantu bo gukura mu buzima nawe urabizi ko bakwiriye kubuvamo umuntu wa nyuma rero tutagomba gusiga mu buzima bwacu ni uwuhe muteta ni umuntu waje ari intumwa akiyitirira ibintu atari ibyo aje gukora ariko si ubananiwe kubikora kubera ko isi yamunanije cyangwa se n'ingeso zangiza ikaba zaramunanije uwaje yiyitiriye ibintu nzakuba hafi mute uzakora nawe tuzagendana uri umuvandimwe amusekera amujyana mu tuntu kumbi aka nanone hano niyo dushobora kwitiranya abantu sabinze ko hari igihe umuntu aza mu buzima bwawe ukagira ngo aragukunda atagukunda ahubwo ategereje kuzagukunda hari igihe umuntu aba ahari ukagira ngo aragukunda aho ubwo ategereje kuzagukunda avuga ngo ibyanjye na soni ya nibidakunda zakunda amuteze noneho nawe ugatangira kwishyira mu myanya ngo ufite ngo ngo sabinze umwundange imikino ibi kandi ho ya sabinze ntago agukunda we ugategereje kuzagukunda gusa ari mu ishusho yo kugukunda ariko aracyafite runaka ategereje kurekura cyangwa kureka cyangwa kivuga ngo gushobora no gukunda tukanasubirana wowe ahantu uri umeze nk'ipine yari zava bayishyira uko imodoka byanze burundu byanze burundu so rero nabwo imana ikurinde kwitiranya umuntu ugukunda n'umuntu utegereje kuzagukunda abo ni abantu babiri ushobora kwitiranya mu buzima umuvumbuye karitsiye ugwite umuvana mu buzima tukuramo uvugutire karekare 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 igendere ndimo ndabona ndi gukomanga ku cyumba kirimo ububiko bw'ibikomere uri gushaka kungera mu buzima bw'ibikomere igendere nawe ikinde abantu baza kwitirira ibyo batari byo akemera kikwega kankwanyura akagira gute akavuga ibyo atazakora kumbi atagitinze kuzakurya twa tuntu twose twavuze ubu nawe numumenye uzahanagure uti ntakumenye ntakuvumbuye ariko wa wundi waje yarazi sabin ubuze ukuntu hari ibintu dusezeranya abantu tuzi ko tuzabishobora ubuze ukuntu amarangamutima ashobora gutuma nkubwira ibintu kandi icyo gihe mbivugiyemo ndumva aribyo pe ndumva ari aribyo nabikora akuze ko hari igihe neza igihe kinaniza ugasanga ibyo nakubwiye si ikoze uriya muntu ntuzamukore mu buzima bwawe burundu si ni ngomera tunaniza tumata utuzuza amasezerano apotere gitwaza areba avuga ngo benshi muri iyi si barambeke ngo nange harabona beke urumva rero ugomba kumenya ikindi hari n'ingeso ushobora kugira ikaba yananiza umuntu wari uje gusanga bikarangira adakoze ibyo yari yaje gukora nta muntu nawe ntabwo ari umwanzi we ahubwo yarananiwe kubera ibiri muri wowe so rero hari abantu tugomba guhindurira ibyumba tukaba nabo tuzajyana mu bitaro barasiwe ku rugamba rw'urukundo twari turi kumwe nabo ariko hari abo uvuga ngo bwo kurwaza njyebe numva bitari ngombwa inshuti burya umuntu wishyize inshuti mu buzima bwawe aba ari wa muntu ushobora kugutenguhaye bwo nkuko wabivuze ariko hari ibyo inshuti buri gitakora hari ibyo inshuti itakora ubu nje nkakubwira ntitwicareho naguheye mu gico cy'ubugambanire usanga abantu bakugambanira ntange njyamo ariko kuri iyi nshuro gusa na none umuntu wihane apana uwo wavumbuye buriya reka mba ukuri umuntu bita yosuwa yosuwa yakundaga umugabo bita kane ndetse n'umwe mu bantu bari bo muri hafi bageze bageze ku musozi wa ayi nibwo yasuwe yamenye ibintu byabaye hagati ya na kane yabimenye buriya ku musozi wa ayi yabimenye bari gutera kuri ayi iki cyababayeho barahageze basanga imana yabateye umugongo yabavuyeho burundu yasuwarangije ashimura imyenda arariraga imbere y'uwiteka atikumemukiye amasezerano wampaye ntibike mane nambwe ati sitopu nta nubwo nzanagaruka sinzongera no kugendana n'amwe mutarakurikiva umwe muri mwega umva urwo rugendo rw'imvune yose uwo yagize arangije ngo bakure ubufindo ku munota wa nyuma ubufindo bufata kandi sabin yose uwo aramubwira ati ngwino waturira uwiteka ntumishe icyo wakoze akantu arabivuga hanyuma akane yarihannye yaratsinzwe umutima waramuhannye yatsinzwe n'urubanza cyangwa yarafashwe rero dutandukanye umuntu wihanye n'umuntu wafashwe umuntu numufata ku buzima bwawe uzagire gutya kuko umuntu wafashwe burya aba yafashwe ariko umuntu niyihana n'iyihanasabr akaza utaramufasha akakubwira ati sabr mbabarira abasirabaho nje kukubwiririra babaho utarabimenye utaramenye ko yaguha utarabimenye urumva cyangwa warabimenye ugaceceka ugategereza icyo azakora sibyo kuko nanone iyo wakoze icyaha kubona imbaraga zikujyana imbere y'uwo wagikoreye nabyo ntago ari ako kanya ari byo bisaba igihe noneho hari ukuntu wa muntu akomeza kukurwaza avuga ati reka ndebe ukuntu umutese azaza imbere yanjye umutese akaza akakubwira ati mbabareba uwababaye binurutseho ariko ntabyo nari nagambi akaba yaza kubwira ati sabe mba sabe ntuzige mbikubwiye nk'umubyeyi mukuru ntuzatakaze umuntu wicujije umuntu wihanye umuntu wicujije atabitewe n'inda kuko hari n'uvuga ati sabe niba wari untunze ibintu ko bano bantu byanze ibyo bari bamupangiye ubu natuvumbura reka nitanguranwe njyeyo njye gusaba imbabazi kugira ngo mukomeze imbehe itiyubika uwo nawe wapi ariko umuntu nazana umutima umenetse urumva akavuga ati nikingi jemuson wari rimwe ngo ndagusaba igihe gito ubu namenya amakosa nakoze nkundira umva ibimva mu ndiba y'umutima unyemerere ngo usabe imbabazi kuko ubona ari hamwe uwo muntu uzamuye nuko yitwa pasitamu Mutesi mu mbaraga nyagasani yamuhaye cyangwa yamuhaye uyu munsi ni ibingibi babashije kudusangiza ariko ujye munazirikana ko nawe akeneye kubaho si se ko utekera abantu ndabatekera pe akazi se wagira ngo ndimo ndasaba amaturu ntoya abantu baguha akazi kandi nicyo kintu numvise se washyizemo imbaraga muri iki gihe cyane pe ibindi nyagasana duhanu mu gisha twasoza niba nta jambo nkuniganye ushaka kubwira abantu ku isi mbiti vi ntago naribura cya mbere wenda nshobora kuba navuze ngo ngeye guhabwa lisansi ya teorojiya abantu wenda bakagira ndashaka kuvuga kuri iri jambo ku bumenyi uzi byaba byiza wongeyeho ubundi kuba uzi kuririmba ntibihagije wakongeraho nukongera kubimenyi kuba uzi gusoma itangire kuva abarebe kubara wagenda ukongeraho nibyahishuwe so ni byiza kuba uzi ikintu ariko ugahiga ibindi bintu byatuma ukimenya neza babwira abakozi b'imana bagenzi banjye bavuga butumwa banyumva ni byiza ko kuba twaramenye gusoma bibiriya ni kimwe kuyisobanura ni ikindi ariko no gukomeza kuyimenya kurushaho ni ikindi ndabashishikariza kujya mu ishuri tukiga ndabashishikariza gushaka ubumenyi bwiyongera ku bwo tuzi kuko buriya umuntu akura atabajije ngo agasaza atamenye birashoboka ko utamenya kutabonye ubushobozi bwo kuba wajya gushaka ubumenyi ariko byaba bibabaje warabuze ubumenyi kubera ko utigeze ushaka kumenya ikindi nugira icyo umenya uzagenda ujye kukibwira abandi uyu munsi wa none turi hano turimo kuganira aka kantu k'agatonyanga kari muri gihewe kubera iki ndumva nawe nakagusangiza tukagasangira nawe akandi ufite ukanzanire nundi akanzanire biranashoboka ko n'ibyo mvuga ndi kubivuga nabi ariko mfite ishyaka ryo kubivuga neza ni niwe wafasha ibyo bintu nkabivuga neza ariko mureke twongere ubumenyi cyane cyane ku bantu twitirirwa izina ry'imana tugabura ijambo ry'imana cyane cyane abantu dukora imirimo irimo yitirirwa imana irimo ubwere bw'itorero tugerageze gushaka abakuru kuri twebwe batubwire ibyo tutazi cyane cyane ko na leta y'u rwanda idushishikariza kujya mu ishuri tukiga abakozi b'imana abantu bagabura ijambo ry'imana ni byiza ko twajya mu ishuri tukiga ubifitiye ubushobozi yigwe sabin kwiga biravuna kwiga biravuna mbabwizukuru biravuna pe hariho n'igihe navuze ni nk'ubundi kuvunwa n'igihe impano y'imana ngiye nyirarira amajoro ntagendeye bitabivuye bikagera hejuru ngo noneho ngo by'igifaransa noneho n'umwarimu mfite hariya akaze kubi rimwe ndavuga ku buntu ko ari imana yampaye kuki ngomba kwiga kuki ngomba kwiga ariko ngezeho ndavuga ntoya kaniga sinavunitse kuva mbere ya kovide reba ngiye guhabwa lisansi kuwa gatandatu ntabwo navunitse rero nuvunike ushaka ubumenyi ukavunika uri gushaka ibintu byo guha abandi imana izakubona nk'umuhizi kandi izagufasha kugera no ku birenze ibyo wifuza kugeraho birakomeye ko umuntu yakira igihe cyose adatekereza ko yakiza n'abandi birakomeye ko hari ibyo wamenya igihe cyose ushaka kubimenya udashaka kubimenyesha abandi ni byiza ko tugira ubumenyi ariko biba byiza cyane iyo dufashe ibyo twamenye tukabijyana mu bantu so imana iguha umugisha ariko mu biganiro twaganiriye ntabwo ntareka kuvuga iri jambo ry'imana Yakobo kubo igice cya mbere umurongo wa cumi n'icyenda haranditse ngo ni ukuru w'abana idata bakundwa umuntu wese yihutire kumva ariko atinde kuvuga kandi atinde kurakara umuntu wese yihutire kumva ariko atinde kuvuga kandi atinde kurakara Amose gatanu cumi na gatatu ho haranditse ngo nicyo gituma umuntu witonda yakwicecekera mu gihe gisa nk'icyo kuko ari igihe kibi ni iki numva twaganira muri uyu mwanya ni uburenganzira bwawe kumva ufite amatwi wese arumva turi mu isi ivuga abantu baravuga radiyo ibiri kuvuga televiziyo ibiri kuvuga jya kuri yutu mbugasanga iravuga natwe turi kuvuga n'aho wavutse bari kukuvuga aho washatse bari kukuvuga turivuga turavuga noneho iyo umuntu avuga baramwumva ijambo ritubwenge iki ngo umuntu wese ntabwo ritoranije ese umuntu wese wese harimo umukuru n'umuto umugufi muremure umusore umukobwa umugore umugabo umusaza umukecuru umwana muto wese harimo uri mu byiza cyangwa uri mu bibi ntabwo ryatoranije ahangaha yihutire kumva sabin uburenganzira bwanjye kwihutira kumva amakuru avugwa ku gihugu cyane ni uburenganzira bwanjye kwihutira kumva amakuru avugwa ku mudugudu ntuyemo ni na byiza ujye unihuta ni uburenganzira bwanjye kwihutira kumva ibivugwa kuri muto se cyangwa ibivugwa kuri sabin ni uburenganzira bwawe kubyumva pe ariko ijambo riravuze ngo atinde kuvuga kandi atinde kurakara kubera iki hari igihe uzasanga ibintu warakariye bitari bikwiriye kukurakaza kandi iyo umuntu arakaye aravuga usanga wararakaye uravuga uvuga mu gihe utapfumbaga no kuvuga so rero ihutire kumva ariko uba uretse kuvuga turi mu isi itugoye abantu tubana nabo turabagoye nabo baratugoye ibyo bintu byose mu kazi ukora ihutire kumva ariko itinde kuvuga mu byo ushinjwa uhutire kubyumva ariko tinde kugira icyo ubivugaho mu bintu bakubeshyera uhutire kumva ariko utinde kuvuga utinde no kurakara kuko uyu muntu arakaye afata imyanzuro mibi kandi naje gusanga umujinya nta kibazo na kimwe ukemura ibintu byose wakemujwe wakemuje umujinya uze kubinyandikira ku rupapuro ubicunge neza uzasanga ntacyo umujinya wakemuye ahubwo waraguhombeje cyangwa waranakwandagaje watumye utanga amakuru adakenewe umuntu wese yihutire kumva ariko atinde kuvuga kabiri nicyo gituma umuntu wese witonda yakwicecekera mu gihe gisa nk'icyo gukora igihe kibi mu gihe kibi baracyeceka ntabwo bavuga umugabo bita paul ageze ku kirwa cya merita inshira imaze kumuruma bamuvuze amagambo menshi bashingiye ku byo bari kureba ku nshira ya murumye bamwita umwicanyi bamwita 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 ibintu byinshi cyane ijambo ry'imana rinyireka atugeze yisobanura rero ni ukuvuga ati gende mu rugendo ndagiye nza ruhukamagara imbere ya kayisari ariko yaracecetse aravuga ati ntacyo ibi bihe imana yemeye ko bingeraho ko byagenda kose hari n'ibindi bizaza bivuguruza ibi cyo gituma umuntu witonda akwiriye guceceka mu gihe gisa nk'icyo gukora igihe kibi mu gihe kibi bashobora kuvuga ariko ntibihutira kuvuga baritonda baritonda ibintu byose ugiye gukora mu gihe kiba ukitonda niba hari ibintu uzicuza nanjye nicuza cyangwa nzicuza ni ibintu ntitondeye mu gihe kibi ibintu byose ntitondeye mu gihe kibi ntitondeye kugira icyo mbivugaho ntitondeye kugira icyo mbikoraho ntitondeye kubifatira umwanzuro ibyo bintu upfa wicuza icyatumye ugira icyo bivugaho ushobora kuzava mu isi mu isi utaricuza impamvu wacecetse ariko ntuzahabwe utaricuza impamvu wavuze so bibaye byiza witonde ku byo urimo ku byo uhura nabyo yaba byiza cyangwa ibibi byose ubyitondeye kuko ikintu cyose kizana ikigeragezo cyayo nubona uri gukomerwa amashyi witonde nubona bari kuguvuma witonde nubona bakuvugirije impundo witonde nubona bakuvugirije induru nabwo witonde ibintu byose ubyitonde mwana duhanu mu gishanda cyane tuyaze neza ijambo ribi ryavuyemo uririmbabarire si cyo kiba cyanzanye muba ngo twiganirire twikundanire kandi murakagira urukundo murakagira abo murukunda murakagira n'abarubakunda ibintu byose bigende neza mu bakozi reka dusoze dusenga nk'uko twatangije isengesho dusaba imana ngo ihabe tukoreshe ko nibura dusoje ikiganiro mu izina rya jesu christus turagushimiye icyubahiro n'icyawe ubereye mwiza bo gutegereje bose ndetse n’ubugingo bwo gushaka uri mwiza imbabazi zawe zikomeze kubana nanjye ndetse n'umuntu wese tuganiriye icyubahiro cyawe gikomeze kutubaho ubwiza bwawe bukomeze kutugota kandi ukomeze kuduha guhinduka rwose dufite imitima mishya tubane n'abantu bose amahoro tubisabye mu izina rya Yesu jesu christ amen